Amagambo y'ubwenge yakubaka akanakubakira yavuzwe na Kurt Cobain, Umunyamerika waririmbaga rock and roll music, akaza kwiyahura ku myaka ye 27 nyuma yo kuba imbata y'ibiyobyabwenge ndetse no kwigunga. Yagize ati: "Gushaka kuba undi muntu ni ugutakaza ubumuntu bwawe." Arongera ati: "Ibiyobyabwenge ni byo kugutesha igihe, bikwangiriza ubwonko, bigasenya kwiyubaha kwawe n'ibindi bintu byose biguhesha agaciro. Ntabwo ari byiza na gato." Arongera ati: "Nahitamo kwangwa n'abantu bitewe n'uwo ndi we kuruta gukundwa n'abantu bitewe n'uwo ntari we." Ati: "Niba upfuye urishima rwose, kandi roho yawe hari ahandi hantu runaka ijya. Ntabwo ntinya gupfa. Nyuma y'urupfu hari amahoro asesuye, kandi kuba undi muntu ni ibyiringiro byiza nabonye." Cobain ati: "Inshuti nta kiri cyo usibye kuba umwanzi uzwi." Cobain yaravuze kandi ngo: "Ni byiza gutwika kurusha gucumbeka." Ati: "Hari icyiza kiba muri buri muntu. Njye ntekereza ko nkunda abantu cyane ku buryo bintera no kubabara." Cobain yavuze kandi ko inshingano z'urubyiruko ari ukurwanya ruswa. Ati: "Nagize ubuzima bwiza rwose mu bwana bwanjye kugeza mfite imyaka 9. Ikibazo cya mbere cyangizeho ingaruka ni itandukana ry'ababyeyi banjye." Yarongeye ati: "Niba koko uri umuntu mubi, menya ko uzagaruka nk'isazi ukarya umwanda." Kurt Cobain yaravuze kandi ngo: "Iyo amaso yanjye yashoboraga kwerekana uko niyumva, buri muntu yakabaye arira aramutse ambonye nseka." Arongera ati: "Nta muntu ugira ubwoba bwo kuba muremure, agira ubwoba bwo kugwa. Nta n'ugira ubwoba bwo kuvuga ati 'Ndagukunda', ahubwo agira ubwoba bw'igisubizo ari buhabwe." Cobain yarongeye ati: "Hari ibintu byinshi nifuza kuba narakoze aho kwicara gusa nkinubira kugira ubuzima bubi." Yaravuze kandi ngo: "Ntiwagura ibyishimo." Arongera ati: "Umuntu naguseka ko utandukanye nawe, nawe ujye umuseka kuko mwese muri kimwe." Cobain ati: "Sinita ku byo utekereza kereka niba ibyo utekereza ari ibinyerekeyeho." Arongera ati: "Guterura umwana wawe nicyo kiyobyabwenge cya mbere kibaho ku isi." Asoza agira ati: "Nta muntu upfa ari isugi kuko n'ubuzima buba bwaratwangije." Murakoze cyane gukurikira Zaratunyuze TV. Icyo tugusaba ni ugukora subscribe, share ndetse ukaduha na comment nimba byakunyuze. Ciao.